hari inkoranabuhanga eshatu zamuritswe uno munsi. Ya mbere ni ikigega cy'imbonwa arizo data set, akaba ari igikorwa remezo cyifashishwa mu bwenge bukorano, akaba ari igikorwa remezo cy'Ikinyarwanda kizafasha kubakirwaho inkoranabuhanga cyangwa se application zishobora kwifashishwa muri serivisi zitandukanye. Cyakabiri ni itahuramvugo, akaba ariyo ryitwa speech recognition, aho umuntu ashobora kuvuga ya majwi agashyirwa mu nyandiko, haba muri serivisi zitandukanye, haba gufasha abadashoboye kubona serivisi mu ndimi z'amahanga bagashobora kuzibona mu ndimi z'Ikinyarwanda. Ya gatatu ni ivana inyandiko izishyira mu mvugo, ariyo text to speech, akaba ariyo none ishobora no gufasha umuntu ufite ubumuga bwo kutabona, cyangwa hari inyandiko igomba kujyamo ijwi, cyangwa ari igitabo kigomba kujyamo ijwi mu Kinyarwanda, kuba byabasha gukorwa noneho. Akaba ari ibintu bitari bisanzwe biriho, icyiciro cya mbere kikaba cyagejejwe ku Banyarwanda uno munsi. Mu gukora isemuranyandiko hakenerwa kubona imbonwa z'urwo rurimi, ndetse n'imbonwa z'ururimi ushaka kujyanamo, niyo ari Ikinyarwanda n'Icyongereza. Iryo koranabuhanga rikaba ari kunozwa ubu, akaba muzamukirwa mu minsi iri imbere, aho bizashobora kunozwa kugira ngo umuntu ashaka serivisi z'ururimi rumwe atabasha kumenya urundi. Tuvuge niba ari mukerarugendo uvuga Icyongereza utabasha kuvugana n'abavuga Ikinyarwanda bahari, kuba yabasha kubona ayo magambo y'Ikinyarwanda, cyangwa ari Umunyarwanda ukeneye kuvugana n'undi mu rurimi rw'amahanga atabasha kwisemurira cyangwa atazizi, kuba yabasha gukoresha iryo koranabuhanga bigashoboka. Iri koranabuhanga warisanga kuri internet, ngira ngo kubakurikira turaza kubasharinga link ariyo muganda.digital, uburyo mushobora kuza kurikoresha ari inyandiko ufite iri mu Kinyarwanda ushaka ko, cyangwa ari ijwi ufite ushaka kurihinduramo inyandiko bikabasha kuboneka. Uyu munsi hakoze igikorwa gikomeye mu bikorwa byinshi n'ubundi Leta y'u Rwanda ikora binyuze mu kigo cy'inteko y'umuco, igikorwa cyo gushyira kumurika inkoranabuhanga ku Kinyarwanda. Byagaragaje ko u Rwanda rurimo rurajyana n'igihe mu mikoreshereze y'Ikinyarwanda nanone mu isi ya none, kuko mu isi ya none biragoye kugira icyo wakora utifashishije ikoranabuhanga. Rero byari ngombwa ko Ikinyarwanda nacyo kijya mu ikoranabuhanga, kigasanga izindi ndimi zikomeye zarangije kwinjiramo muri Afurika. U Rwanda turi mu bihugu bitandatu bishoboye kwinjira muri gahunda yo gushyira indimi zabyo mu ikoranabuhanga. Byagiraga ingaruka ku rurimi. Icyagaragaraga ni uko abashoboraga gukoresha ururimi ni bakeya. Hari byagaragajwe byahozeho ko mu ntangiriro cyane cyane gahunda ikoreshwa na Google, hari igihe bashyiragamo Ikinyarwanda ukabona, cyangwa wayisaba serivisi ikaguha Ikinyarwanda kitanoze. Ahantu byaturukaga ni uko iyo porogaramu yavomaga mu kigega gikennye kitarimo amagambo menshi, kitarimo imborwa y'amagambo ahagije. Ubu ngubu uko amagambo yagiye aba menshi muri izo mborwa muri icyo kigega, ya makosa yaragabanutse, ubu ntabwo bikigaragaramo cyane. N'ibirimo bizagenda bikosorwa. Naho ngaho navuga byaturutse. Navuga rero ko Abanyarwanda twishimire izi nkoranabuhanga zigiyeho, ni intangiriro, hari n'ibindi bizubakirwaho mu kuzikoresha. Hari ubushakashatsi bigeze gukorwa yuko iyo abana bize mu rurimi rwabo biborohera kugira ngo bavumbure cyane, biborohera kugira ngo bahuze ubuvumbuzi cyangwa gucukumbura babihuza n'iby'iwabo. Kuba rero tugiye guhuza ikoranabuhanga n'ururimi rwacu kavukire Ikinyarwanda ni byiza, birashimishije, kandi nshimira abafatanyabikorwa badufashije muri ino rugendo, cyane cyane Minisiteri y'Ikoranabuhanga na Innovation, ikigo RURA, Digital Muganda n'abafatanyabikorwa GIZ, ariko cyashyizwe mu bikorwa n'inteko y'umuco. Ni byiza cyane ko urubyiruko rwahoraga rushakisha uko rwabyita
rukihangira rukishakishiza amagambo ariko ni byiza ko inteko y'umuco namwe bacukumbuzi cyane cyane mu dufasha kugira ngo duhanga amagambo y'ikinyarwanda ahura n'ikoranabuhanga inkoranabuhanga uyu munsi tugiye kubona nziza cyane zishimishije zizafasha twese rurimi rwacu rero rurimi kavukirwe twe duhure nk'abanyarwanda tugira amahirwe nk'abanyarwanda tugira ururimi rumwe ruduhuza kuva majyaruguru kugira majyepfo uburasirazuba n'uburengera bwazo bwaryo tukagira ururimi rumwe ruduhuza ari nayo ngobyi duhetse cyangwa ihetse umuco wacu ururimi kavukire ni umurage twarazwe n'abakurambere cyangwa n'abakuru kandi bikazaburuhererekane tukazaruraga ururimi rwacu tukazaruraga abato abagikura nabo bakazaruraga abandi nuko bikaburuhererekane tugakomeza tubaho turiho. Iyo tubona indimi z'amahanga iyo twagiye kuri mudasobwa twagiye no kuri murandasi tugasangamo izindi ndimi z'amahanga ntago ari mudasobwa ari murandasi ziba zabyigishije haba habayeho umukoro nk'uwo dufite hano uyu munsi wo kugira ngo izo ndimi iyo umuntu agiye agana ku mbuga nkoranyambaga ashobore kuba yasanga amakuru serivisi n'ibindi bitandukanye muri izo ndimi. Rero ubu ni uburyo bumwe iki kigega gishobora kuba ari kimwe ko dukeneye kugira ibigega byinshi cyane bifite rwa rurimi rwacu rw'Ikinyarwanda mu buryo busobanutse no ku buryo igihe tugiye twifashisha ikoranabuhanga mu buryo butandukanye iryo koranabuhanga cyangwa ibyo bihangano bikomeza kwifashisha ibyo bigega bitandukanye harimo n'icyo n'icyamuritswe uyu munsi. Ngira ngo kimwe mu byagiye binagaragazwa ni uburyo dukoresha ikoranabuhanga rigezweho cyangwa ubwenge nkorano AI. Ngira ngo byari twagiye tugaragarizwa ibirimo gukorwa imbogamizi zigihari nibaza ko uyu munsi mu biduhuriza hano harimo no kongera imbaraga no gushaka n'abandi bafatanyabikorwa badukomeza kudufasha kugira ngo tunoze ibyamuritswe hano uyu munsi kuko ngira ngo kimwe mu bintu nakomeza ntekereza ni uko uyu munsi twamuritse umuntu ashobora kugenda agashaka amagambo runaka akayabura ntabwo bivuze ko ibyo twamuritse bitaye agaciro ahubwo ni ukuvuga ngo ni za mbaraga tugomba gukomeza gushyira hamwe kugira ngo n'ibitarimo byongerwemo n'ibitanoze bishobore kuba byanozwa ariko tube dufite aho twahera ari byo byamuritswe uyu munsi.